twongeye kubasuhuza mwe mwamaze gukora subscribe hano kuri The Brown 250 nawe utarayikora tugushishikariza gukora subscribe hano ngaha kuri The Brown 250. Rero ku kintu kijyanye na Kagarara ndetse na Ashton Hall, kuri ubu ngubu biratekerezwa ko Ashton Hall agiye kujya guhura n'umukuru w'igihugu ariwe President Paul Kagame. Ati bagiye kuba baganira ku kintu, nta kindi ingingo nyamukuru bagiye kuba baganiraho ni ikintu kijyanye na Visit Rwanda. Ngira ngo uyu mushinga ni umukuru w'igihugu wawuzanye mu buryo bwo kwamamaza igihugu ngo kimenyekane mu mahanga. Umushinga wa Visit Rwanda watangiye ushorwa mu makipe. Ngira ngo ku bantu bazi ibintu by'imipira, Arsenal yambara imipira yanditseho Visit Rwanda n'ibindi bigiye bitandukanye nka Kagame Cup, ni igikombe kibera muri Afrika. Cyose bibaru kugira ngo bagire bamenyekanishe igihugu cy'u Rwanda. Rero Ashton Hall ndetse na Perezida wa Repubulika Paul Kagame, nyuma yo kubona ko Ashton Hall ari umwe mu basore bageza abanyarwanda kure, dore ko yafashije umunyarwanda kandi n'u Rwanda muri rusange, ndetse Ashton Hall akaba yishimiye kuba mu Rwanda, ibihe byiza ari kugira mu Rwanda, ndetse avuga ko ari cyo gihugu kiri azamaramo igihe kirekire. Ashton Hall bakaba bamusaba kuba yakemera bakamwishyura cyangwa se bagakorana for free, mu buryo bwo kuba yagera ahantu hose akagenda yambaye Visit Rwanda, akemera nawe akinjira mu bantu bari mu mushinga wa Visit Rwanda, agatangira akamamaza u Rwanda. Noneho atari byo kuvuga ngo ari gufasha umunyarwanda, ahubwo ari bya bindi by'akazi, ari akazi. Iyi akaba ari poroje igejeje u Rwanda kure, ituma abanyamahanga baza gusura u Rwanda, barangiza bakinjiza amadovize. Bakaba bamuhaye proposal igihe mwabonaga ari kuganira n'ushinzwe tourism cyangwa se ubukerarugendo mu Rwanda. Bariho baganira ukuntu Ashton Hall yazajya gusura ingagi, no kugira ngo abantu benshi bagende babona ese mu Rwanda dufite iki, dufite ingagi n'ibindi bigiye bitandukanye. Wakoze kubana nanjye, nitwa The Brown, tuzongeye dusubire.